Icyo mvuze ni uko kuba nanyuze hano, nagarutse uyu munsi mu gihugu nyuma y'imyaka 16, ari amahano yarabaye muri iki gihugu. Tuzi neza ko habaye itsembabwoko, hakaba itsembatsemba. Ntabwo rero nari kugaruka nyuma y'imyaka 16 mu gihugu cyabayemo ibikorwa nk'ibyo, mu gihe ntari mpari, ngo ndyame nsinzire ntabanje kunyura aho ibyo bintu byabereye, ngo mbanze mparebe, mpasure. Indabyo nazanye ni urwibutso abarwanashyaka ba FDU Inkingi ndetse n'ubuyobozi bwayo bwa politiki bwampaye, bumbwira buti: "Uhanyure ubwire Abanyarwanda ko icyo twifuza ari uko dufatanya gukorera hamwe, tugakora ku buryo amahano nk'ayo y'amaraso atazongera kuba." Ni imwe tutifuza ko amahano nk'ayo yongera kuba mu gihugu. Ni imwe no mu mpamvu yatumye FDU Inkingi dufata icyemezo cyo kugaruka mu gihugu mu mahoro, tutagombye gukoresha intwaro, nk'uko benshi batekereza ko umuti w'ibibazo ari ugufata intwaro, kuko ntabwo twemera ko kumena amaraso ariko kurangiza ibibazo. Iyo umuntu amennye amaraso aranamuhama. Ntabwo rero FDU, icyo twifuza ni uko Abanyarwanda dufatanya hamwe mu bitekerezo binyuranye dufite, ariko tugakora ku buryo amahano yagwiriye igihugu cyacu atazongera kubaho. Biragaragara ko inzira y'ubwiyunge ikiri ndende, iracyari ndende, kandi koko urebye abantu bishwe muri iki gihugu, ntabwo ari ikintu cyahita kirangira ako kanya. Nanone niyo urebye usanga nta ngamba ya politiki ihari ifatika yo gufasha Abanyarwanda kugera ku bwiyunge, kuko nk'ubu hano turareba kuri uru rwibutso, ruragarukira mu by'ukuri ku bantu bahitanywe ku itsembabwoko ry'Abatutsi. Haracyari uruhare rundi rw'itsembatsemba ryakorewe Abahutu, kuko nabo barababaye, bafite abantu babo bishwe, nabo baravuga bati: "Mbese ibyacu byo bizagerwaho ryari?" Kugira ngo rero tuzagere ku nzira y'ubwiyunge, ni uko ako kababaro ka buri wese tukumva. Ni ngombwa ko Abatutsi biciwe, Abahutu babishe babyumva kandi bemera ko bagomba kubihanirwa. Ni ngombwa ko abantu baba barishe Abahutu nabo bumva ko nabo bagomba kubihanirwa. Kandi ni ngombwa ko Abanyarwanda mu moko yacu tuvamo anyuranye twumva ko tugomba gufatanyiriza hamwe mu bumwe, mu bwubahane, tukubaka igihugu cyacu mu mahoro. Ikituzanye rero ni ukugira ngo dushake uburyo dufatanyiriza hamwe gutangira iyo nzira y'ubwiyunge, dufatanyiriza hamwe gushaka uburyo akarengane gacika mu gihugu cyacu, gufatanyiriza hamwe gushaka uburyo Abanyarwanda twese tubaho mu bwisanzure mu gihugu cyacu. Murakoze.